Bakunzi bahoraho Life Rwanda twongeye kubasuhuza ni mukore subscribe kuri channel yacu mwibuke no gukanda kukayogera kugira ngo mujye mumenya amakuru yacu bari munsi kubijyanye n'ubuzima bwiza. Twongeye kugaruka tubaganira ku cyo bita blueberry turayivuga kugira ngo tubabwire igituma mushobora guhangana n'ibihe turimo bya none. Ibihe turimo biragenda bibangamira imibereho y'umuntu aho umubiri w'umuntu bura zimwe mu ntungamubiri zimufasha guhangana n'indwara. Tugiye rero kubaganira ku bita blueberry juice high vitamin C. Blueberry juice cyangwa se umutobe wa blueberry ni ingenzi cyane mu kongera ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu, bikawufasha guhangana n'indwara zitandukanye zirimo indwara zishobora kwibasira ubudahangarwa. Ubudahangarwa twita immunite ni uburyo umubiri ushobora kwirwanaho ugashobora gutsinda indwara zitandukanye, ugashobora guhangana n'amavirus, amafango cyangwa se ibiyege yewe n'amabacteria atandukanye, bityo umubiri w'umuntu ntubashe kugwa mu burwayi butandukanye biturutse kuko wagize intege nkeya. Igituma tutarwara suko tudahura n'uburwayi, ahubwo igituma tutarwara nuko umubiri wacu ubasha guhangana n'indwara zitandukanye ukazitsinda. Aha niho tubazanira blueberry juice. Blueberry juice ni ingenzi cyane dore ko ikorwa 100% mu bikomoka kuri blueberry cyangwa kuri ubwo bwoko bw'inkeri umuri tutabona mu Rwanda zo mu bwoko bwa blue, zifasha umubiri guhangana n'indwara kandi bikongera ubudahangarwa ku buryo umubiri ubasha kwirema ugashobora gukora abasirikare bakomeye batsinda indwara nyinshi zitandukanye zirimo n'indwara z'ibyorezo. Aha rero blueberry ikora akazi kahe. Blueberry juice ni ingenzi cyane mu gufasha amaso kubona neza, bikayarinda indwara za cataract, indwara zibasira retina. Yewe ni ingenzi cyane mu kurwanya indwara za kanseri zitandukanye, mu kurwanya indwara zishingiye ku gukora nabi k'umubiri harimo n'umunaniro ukabije. Mu minsi ya none dore abantu bahura n'ubuzima bubasaba guhangayika gukora cyane, bikabatera umunaniro ukabije ushobora no kubabyara indwara zitandukanye. Iyi blueberry juice ni igisubizo mu guhangana n'umunaniro ukabije, dore ko kandi ifasha n'umwijima gukora neza. Umwijima ukora imirimo itandukanye irenga 500 mu mubiri w'umuntu. Ubundi umwijima wita laboratoire y'umubiri, dore ko ari ukura imyanda itandukanye mu mubiri ukanarinda umubiri kwangizwa n'imyanda itandukanye mu byo twanyweye cyangwa se mu byo twariye. Iyi blueberry juice rero itanga imbaraga zikomeye ku mwijima, bikawufasha kwirinda no kurinda ibishobora kwangiza. Ni ingenzi rero, ni nziza ku bantu bose by'umwihariko abantu bahura n'umunaniro ukabije wa buri munsi. Ni ingenzi kandi ku bantu bafite ikibazo cy'umwijima, abashaka kwirinda umwijima, abantu bafite ikibazo cy'ibiro byinshi n'abantu bashaka gusa neza. Iyo ukoresha blueberry juice umubiri wawe usa neza, uruhu rwawe rusa neza, birinda umubiri ibiheri byo mu maso, bikawurinda kugenda weruruka cyangwa se kudafata amavuta, bigatuma umubiri uhehera, bigafasha ubwonko gukora neza kandi bigafasha ibice byose by'umubiri harimo n'umwijima gukora neza imirimo yawo ya buri munsi. Rero iyi blueberry juice igizwe n'ibintu bitatu by'ingenzi, harimo icyo bita American cherry, hakaba icyo bita raspberry extract na America blackberry extract. Ibyo ni ibimera iyi blueberry juice ikorwamo, kandi ibyo byose bikize kuri vitamin C n'icyo bita anthocyanin. Anthocyanin ni ingenzi cyane na anti cancer, ikaba ikura ibyo bita free radicals, n'ubwoko bw'imyanda yangiza uturemangingo tw'umubiri. Rero anthocyanin ni ingenzi cyane mu gufasha uturemangingo tw'umubiri w'umuntu gukora neza. Mu gihe ukeneye blueberry wayisangaho dukora mu mujyi wa Kigali kwa Rubangura muri etage ya 3 mu muryango wa 302, hanyuma ukaba wanaduhamagara kuri 0788 6988813 cyangwa kuri 0788531649. Blueberry juice ikenewe na buri muntu, ariko kandi ikenewe by'umwihariko n'abantu bafite uburwayi butandukanye, arimo uburwayi buzahaza umubiri, uburwayi butuma habaho kubura kw'amaraso, uburwayi butuma umubiri ucika intege ukananirwa gukora neza, dore yuko ubwayo ituma umubiri wongera kugarukana imbaraga kandi ugashobora guhangana n'indwara zitandukanye. Ni kuri Horaho Life, ubuzima bwiza nakagaruka. Ciao ciao.